Aho tugeze. Baturize muri wese karindagiye karya amabyi kakubitwe n'inkuba karindagira. Ubundi se wari waje hano gukora iki? Alubobo, wagye paa bi dii nanso. Mwana wanjye mbona bukeye ubu koko amazi wateze. Mwana wanjye, ndiraho udushyimbo turi hariya ku isiniya, ubona agasafuriya n'uranye tube duteka. Ndabizi ko araza byagize, ndamuzi wagira ngo imvura yamugwiriyeho na hano. Ndetse tugiye gutinda guteka, nkufashe. Fasha vuba vuba, nawe asanga natarabiterekaho sinamukira. Mana yanjye, bagiye kuba ari kukunyurira. Mwana wanjye, dore naragowe. Papa nawe arakureza cyangwa se bari kugira ngo ukore iki? Aha wa mwana wanjye we, wabyihoreye. Ariko naribaho nkukuye niho habi wa mwana we. Sha byihoreye, urabyumva mu kanya ukuntu agiye kuba ari kumbwira. Yewe, ndaje mbyiyumvire ukuntu papa ateye, ari kugutonganya umuntu kandi umeze ute, abantu bakunda kumutonganya. Wabyiba mwana, niba nzabyara azaba ameze ute? Sha mwana wa, jya ubyihorera gusa, ujye ubyihorera ibindi bikemure. Umva, nzakurwanira ariko uko nshoboye. Mama, reka mbe ngiye gucana ubundi kurobanura. Rero cyane vuba vuba, nanjye ngiye kutugira vuba. Hano we, iri zuba ko mbona riri kuva cyane. Alubobo, Kanimure wagye paa bi agatebe dii nanso. ku ruhande. Ese Francine, nturasoza gucana umuriro ngo uze ufate bino bishyimbo utereke ko atarahagera ko? Nabirangije gucana. Dore nanjye ndashoje, gira uduterekeho mwana wawe. Mama, nanjye nari nshoje gucana umuriro akanyaka k'ibishyimbo. Mama, reka njye guteka papa asange bihiye. Manyinya we, arikera we. Uzi ko bwanyereyeho ajya aha ndi gutaha niyo wanyura. Ariko umugore, uriya mugore noneho umwana we ninsanga akiri hariya, noneho ntago nge turabyumvikanaho neza, kuko nge ntago nakomeza kugaburira umwana utari uwanjye. Reka reka, ubwo se yaba nazamenya ndi kugaburira ikihe kigabo cyamuteye? Ariko ubundi najyaga kuzana wa mugore nari nabuze abandi bantu, ubundi ntibamwe. Ubu ngubu nanjye ako nta n'ibintu yazambwira ngo amafaranga ariko. Yego mwana wawe, ubuswa ndabizi agiye kuza mu kanya rwose yarwiyambitse, reka sinapfa. Aho ese njyewe urara tugeze ubu. Ayiwe, ubwo buriya umugore wambwira ngo umugore utama n'amafaranga yo kwinywera inzoga ngo manze ninywere n'inzoga, avuga ngo ni mugore nyabara. Ayiwe, reka igiti nacyo kirandamiye. Ariko izi nzoga mwana, ese wambwira ngo abandi bagabo ni ukwirirwa banseka bavuga ati uriya mugore wazanye ni indaya, ni ikigoryi, ntabwo nanafite ubwo cyo bavuga ngo ngewe nararongoye cyangwa naherekeje abandi, akibaze kuzana umugore akakuzaniraho umwana. Alubobo, n'agahinda. Wagye paa bi dii nanso. Sha, agahinda ngo gashira kandi ariba karahari. Ubu nanjye sinzi icyo nzaba. Nanjye mfite amakosa mvuga. Kanahi wanjye, kanahi wanjye. Ngaho tube turi kuganira. Ubu ndabizi nawe nabonye atari. Wowe warasekuye usubiza uko wibona. Urugi rwatwo cyangwa urugi nimba ndukubise sura urwanjye, hari urugi wazanye hano wowe, si njyewe byose wabishizemo. Ubu se wavuga ngo waje wanzaniye ni ukubura igitana mu ngutiya gusa, hari ikindi bavuga? Hari igiseke waje wikoreye ubwo asore kumbwirira urugi ntabwo nari narukubise, ahubwo umva we gakurwemo ibifu ukarindagirwa. Ubu se nkaho uri kuvuga ayahe magambo? We ntacyo kuvuga ufite. Iyo ubona buri munsi, buri munsi, buri munsi uzutanga rutanga rutanga, nawe ubona yuko twese tutari abantu. Bari baragoba umwana wabaremeraga iki? Imana ngo yaturemeraga iki? Igiye kuva hasi. Mana, mana, mana yumva gusenga. Ngo yaturemeye iki koko? Ni kuvuze sha, ubwo si waba abagabo batariho wakubyaje uwo mwana, ntabwo si we wagutiga ubundi navuga ngo ni Basi wajya uvuga umwana wanjye wajya umushyira ku ruhande wawe. Nari namugucyurira se ahubwo mu kanya natara nabirukana mwese, ariko mana ya nsigaye nicara mu bandi bagabo bakambwira ngo nushaka ujye mu mwobo aho uraba sibyo birandeba. Njyewe kubaka inzu, ngewe nkaza nkashaka amafaranga deja nkubaka, wowe ukazana sha ukazana n'abana bakuru. Mbamubwira wawe. Umbwira iki? Hanyuma iyo mugucyuriye waje utamufite n'igihe baguteye. Nagenda turajyana ibyo. Nimushake mujyana, ubundi se wari umariye iki hano? Wari umariye iki hano? Reba ukuntu kari kureba nk'umukenganya kameze nk'urugori. Mba mugore we, witonde, unyitondere, unyitondere, kuko njyewe ntabwo ari ibyo ngibyo. Njyewe naje agafuka k'umuceri iyo nkahashe kamara amasegonda 2 kirya nk'inzu ihiye. Icyo cyana wabyaye wagira ngo cyarasaze. Ujye urubwire urwo ruda rwago rurugabanye, ujye umubwira ngo urwo ruda rugabanye, kuko njye ntabwo mfite amafaranga yo kwirirwa mbahahira mwese kandi mufite namwe amahoro. Nanjye nkakora ukarya ko nta kibazo wakoze. Bakore mu muriro ikintu uba wakoze. Ba rero wa mudamu, niba ushaka kugira ngo ibintu byacu bigende neza, njyewe ikintu nemera, njyewe nzarera uwo naguteye inda, niwe nzarera. Icyo ngicyo ntabwo mbizi ahantu wagikuye, ubwo simbizi, umujyanire se. Ubundi se ntawe uhari yarapfuye kakanuye amano. Wa mukobwa we rero, nkubwire, ndi kubona guhaguruka wagira ngo byakunaniye. Ndaje muhagurutse n'ubundi ugiye, kuko muraba kuza kuntera agahinda mwebwe. Kunywa izi nzoga ntabwo ari ukuvuga ko amafaranga mba nabuze ikindi nyakoze, ni agahinda ukuntu kijya nk'inzihiye. Amaguru ubwo nyine ngiye kwigendera. Wumva ahubwo se wari wagihagoroka vuba vuba ugenda. Nigendeye mwana wanjye, reka kugenda ni ukuri. Umva se, Mwana wanjye, we. arafata. Mba mugende mwese, nta muntu ushaka hano. Nidafata Nta utwanjye muntu ushaka hano. twigendere mwana Fata wanjye. ibyawe n'agapaniye wazanye, fata ibyawe mugende, ntabwo ngiye mbashaka hano ngaho. Arambara igihe uba warahereye ruza hano, ruza hano, ubundi ruba rwaje gukora iki? Baturize muri wese karindagiye, karya amabyi kakubitwe n'inkuba karindagiye. Ubundi se wari waje hano gukora? Mana yanjye, utarazoka muri iyo ndikubona usohoka. Kandi wowe uzagenda ujya mu nda y'isi umubonye. Kagenda utyo, kagenda utazi. Ubundi nta nubwo nari ngukeneye hano ngaha. Ubu urugo rwanjye ngiye kurusigaramo n'ubu. Reka zana keza izina ry'Imana nkahura nta mugore urimo ukibona gusa kiri kugenda cyaritse ruriya rutingiza. Ubundi ngewe ntabwo nge hajya hano hari. Ariko izi nzoga abanyamari bari batubariramo n'ibintu byose ubu Neza data we. Duhaguruka rusange. Neza data we. Karashize kandi ndi kubona n'ayandi mafaranga meza. Amafaranga nayifite. Ni urufunguzo. Amafaranga y'abantu ngo ndamenya ndayakura he? Ayiwe, ariko bikorwa nubwo bagiye, ariko buriya ariko bazi, reka nze mubwire agaruke hano amanza mbyarira ikintu cyitwa umwana wawe. Akarusho noneho ntabwo kari umuhungu, kazaba ari akarusho ahita yangarana n'uwo mwana we. Ubundi nari nataye umutwe kuzana umugore uzi kuriya ko.